utuma ndirimba hozana nkashimira imana y'amaherozina ubwawe nakambari roza sinagufera ndabizi anytime you call me nzayifata whenever you need me jundabura uru rukundo noverdose sinagufera mukobwa no sinagufera mukobwa cause I just wanna follow niyo wanezi bibazo bazo reka sinagutahuzo uzabaze n'abadizi mwiza wanje urabizi ko nkuze ngwini wanje urataha wishimye na because of you singitora gatotsi unaemosha nakubera emoji yo no kubakurikirana ibiganiro bya Oxygen TV nkuko bisanzwe aha ni kuri Oxygen TV aho tubana mu kiganiro cyitwa Inzira yanjye. Inzira yanjye ni ikiganiro cyiza kinyura kuri Oxygen TV aho dusura abastari, aho dusura ba rwiyemezamirimo, aho dusura abantu batandukanye, aho dusura abantu bafite amateka, aho dusura buri muntu wari we wese cyangwa se umuntu wari wese ufite inzira ye yumva ko yayisharinga mugenzi we kugira ngo abashe kugira ikintu yigiraho cyangwa se abashe kugira isomo yatanga ku buzima, kuko ubuzima twicara twiga, ubuzima twicara nyine tugomba kubaho twigira ku bandi. Hari umuntu waciye mu nzira mbi ayisharinga bagenzi be, ugiye gutangira ya nzira mbi akaba atayigaruka cyangwa se akaba yahita ahagarikira ahantu yarageze. Hari n'abantu badusharinga inzira nziza ku buryo uyigiraho. Na amateka kuri Oxygen TV niyo YouTube channel iganira ibintu bitarimo kuvuga ngo guteranya amatiku ibiki havutse iki. Twege tuganira ku nzira y'umuntu, inzira y'umuntu aha tubwira amateka akatubwira uko yumva ibintu, realite y'ubuzima. Uyu munsi rero muratubona kuri Oxygen TV, murabonaho umutumirwa mushyashya, numwe mu bayangi generation b'abahanzi bari kuzamuka, bafite vision, bafite intego yaho bashaka kugera. Numwe mu bajama b'abaraperi beza u Rwanda rugiye kugira mu minsi zaza cyangwa se muri no myaka tugiye kujyamo. Reka mbanze nshishikarize cyane nashimira abantu bamaze gukanda subscribe, abantu bamaze gukora share, abantu bamaze gukanda comment. Nanashishikariza cyane abantu bagomeza kutugana kuri Oxygen Salon, dukora mu nyubako ya Downtown hejuru ya bisi z'inyamirambo. Kandi muri Oxygen Salon none turi mu nyubako ya Chic, winjiye ara kuri restaurant yitwa Umuti Restaurant, inyuma ya Access Bank hari Oxygen Salon, batanga service nziza, bakora imisatsi, bakora hari salon y'abagabo, service zose barazitanga na nimero turaza kuzishyiraho mu kiganiro. Nanashimira cyane abantu bagomeje kutugana kuri Oxygen Kigali Nails, iri mu nyubako ya Tropico imbere ya TD1000. Nimero za Oxygen Kigali Nails ni 0788 44 14 12. Ndabashimiye cyane kuko nimwege murushaho gutuma tubona bino biganiro umunsi ku wundi. Mujye mugomeza muze kuduteza imbere muri salo kuri Oxygen. Murakoze. Reka uyu mu young generation cyangwa se uyu muraperi w'umuyangi twatumiye uno munsi ugiye kutubwira inzira ye atangira bibwira. Murakoze. Meze bitari neza. Ya nitwa Prefet Price, abantu benshi bazi kuri iryo zina. Ya nitwa Prefet Price. Ni izina rinini, Ni izina rinini riri big. Riri big, amaze kugeza ahantu ndigeza. Yeah. Jise nyine natwe kugutumira kuri Oxygen nuko nyine uri mu ba young rapper. Young artist kuko ngiye nkora byose, ndakora byose. Jise nyine byose uraririmba, urarapa, uri young artist, new generation. For sure. Ije kugira ngo igire nayo itafari kira kuri music nyarwanda. No kuvuga ngo watwibwira nk'umusani kugira ngo n'abantu badukurikiye kuri Oxygen Salon cyangwa se kuri Oxygen TV babashe kumenya ngo wa muraperi cyangwa se wa artist mushyashya ninde. Yeah. Prefet Price. Haso yarakaze turakura. Tubaha abandi barazimira. Survive Imana imurikira yansigaje kubw'impamvu ntarashona. Amajoro 100 mu gasozi niga ho najyaga byari mu manga gusa. Rudodo ruboshye ubuzima ntiruravaho ntiruraturika. Niyo mpamvu mpora busy nandika stick itarashira niga ndarokoka. Mama nsabira ijuru nkagigira cash nizo kabiri nakotoye kenshi. Njyewe ndumutama ndumusaza ndumugaragu wanzaza ndumugongo w'ingona ndi ifufu ry'imfizi ruhora mu mitima y'imfubyi ndurugamba rudasoza cya Prefet niryo zina.
yo murumva ko ni umuyanga artist rwose ushoboye kandi ushobotse, kuko buriya iyo ubona umuntu ushaka gutera intambwe mu nzira ye nziza, burya abantu benshi bagiye babyapreciatinga cyangwa se bagiye babasha kubyubaha. Prefe nk'umwe mu bayanga artist tugiye kugira cyangwa se dufite bagiye gukora amateka dufite, kuko urumva wamaze gushyiraho itafari muri music nyarwanda rinini cyane. Abantu badukurikiye wabanza ukabasharinga social media zawe kugira ngo banabashe kureba banakande subscribe kuri channel yawe. Anose nitwa Prefe Plies kuri Instagram, Snapchat, TikTok, everywhere. Prefe Plies. Nasohoye n'indirimbo nshyashya bita Over You. Yeah, it's a big song kabisa. Mugende muyirebe song. Kwinjira muri music, urugendo rwawe rwari rumeze gute? Byari ibibazo kuko njyewe na first of all nabanje kujya muri korali, nanayivuyemo ejo bundi ntabwo ari kera, nabaga muri korali. Yihe korali yihe? Nyamata muri ADPR. Ubu no kuvuga ngo muri ADPR usotse dini uje muri rap? Nabikoze kera muri za corona zikirangira. Of course nabaga muri korali, nanandikira indirimbo nyine korali zacu nyinshi, korali zacu zo mu rusengero nyine twa dufite nka korali nkenye, ariko zose ari njye wanaye mbandikira indirimbo nyine benshi, n'amakorali makuru kandi mba muri korali y'abana nabandikiraga indirimbo. Nyamata muri ADPR nabandikiraga indirimbo kabisa, nyine urumva ntabwo ari ibintu byaje ngo pa. Rero ubwo ngubwo nibwo natangiye kujya, kuko nafanaga Jay Polly byatari, nubwo narimbaga muri korali. Rest in peace kuri Jay Polly. Rest in peace kabisa, yaranyespirinze bihagije. Rero ubwo nkajya niyongoza nkanandika na secura nyine indirimbo zisanzwe, ariko sinzisohore nkazihera abapeti twabaga turi kumwe, rimwe na rimwe nabo babaga ari abahanzi. Rimwe na rimwe rero ugiye kigeze rero sinzi umushuti wanjye namukubise freestyle kabisa, ndavuga ati ndakujyana muri studio. Anjyanamo tujyanamo twe tugiye gukora collab ku mujama wita This Beat. Nabwo bwa mbere njyana njya muri studio. Ubwo rero ndagenda kabisa dukubita ikigoma cya bye, noneho umujama yari yanjyanye birangira nyine uwo mujene wita This Beat abona ko nifitiye impano tu, uwo mujene wa turi recordings. Ubwo urumva nanjye narageze rero buriya studio bimeze nko gufata drug, buriya ntabwo ari ikintu watureka ngo wageze ugakora indirimbo ucyo usubirayo ugacya, niyo wabikora uvuga ngo ni rimwe ntabwo bikunda. Ubwo ngubwo rero hashize n'igihe nyine akajya nyihamagara mu pro nyine akambwira tukujyana tugakora utugoma gutyo kuko yari asanzwe nyine n'ubundi afite izina ritari rigufi, navuga ko ari we yampaye socialize, yatumye abantu bake bamenya kubitaho niyo mpano, kuko nanjye sinari noroshye. Urumva nyine n'abandi bantu bagenda bamenya benshi kabisa benshi. Umwanzuro wo gufata inzira yo kuva muri korali ukajya muri sekira zabaye TikTok kubera nyine nayo amacovid yabaye. Ubwo urumva covid ziba baradufungiye insengero, rero ntabwo nayo nk'inshoboye kwandika ku gospel ntari bujye kuziririmba. Icyo gihe natangiye nyine kwiyandikira, mbona ari ibintu biri trend, kuko insengero zarafunzwe n'iki covid ikirangira. Ubwo ntabwo nayo nkikozwe ibintu by'urusengero. Ubwo wahise uva muri korali yarangiye narabaye umusani watara. Ni ukuvuga ngo ubutangiye inzira y'ubuhanzi. Nibwo natangiye kuba umu artist, ariko nkajya mbifatanya kuko byose njye numvaga mbishoboye, kandi n'abantu bose bakambwira urabishoboye, kuko niyo ndimo nasohoye ni R&B nkanyuzamo nko kubita rap. Ku bantu badukurikiye kuri Oxygen, indirimbo yawe wakoze ukumva igoinze viral cyangwa se ukumva irarenze, indirimbo bita Emoji niyo yabaye viral. Nakoze indirimbo viral bita Emoji, abantu bakajya banakoresha iyo ndirimbo batazi nyirayo. Ntekereza ko yabaye nyine viral kundusha, kuko indirimbo ujya kuyumva ahantu ukabona bari nko kuyibyina uhagaze aho batazi bakanaguhutaza. Abantu badukurikiye indirimbo usanga udukubitiraho kugira ngo babashe no kumva ko ari we wayikoze. Utuma ndirimba hozana nkashimira Imana y'amaherozina, ubwawe nakambari roza sinagufera ndabizi, anytime you call me nzayifata, whenever you need me jundabura uru rukundo noverdose, sinagufera mukobwa no sinagufera
fera muko cause I just wanna follow niyo waneze ibibazo bazo reka sinaguta uzo uzabaze n'abadizi mwiza wanjye urabizi ko nkuze ngwini wanjye urataha wishimye na because of you singitora gatotsi unaemosha nakubera emoji gege yo no kuvuga ngo iyo ndirimbo kunze bayikunda batakuze no ndirimbo nziza bayifara no ku TikTok nkanya nsanga bayikoresheje ariko ntago bazi ko ari njyewe no kuvuga ngo uyu munsi indirimbo wasize hanze ni indirimbo yitwa gute kugira ngo n'abantu badukurikiye kuri Oxygen babashe Over You ya bayita Over You ni Niger Banga kabisa indirimbo ya trending nayisizeho nashyizeho nijoro gusa ndabyutse nsanga yuzuye igihumbi kimwe kirenga appreciate na ba General Benda na ba Osmarito muri gukomeza muri ndabashimye bari gupushinga n'abantu bo kuri Oxygen bagiyeho bareba kandi bapushinge namwe turabapushinga kabisa kuko nawe mu nzira yashaka kuba umustar kandi aba baratuvugira cyangwa se hari ibyishimo baduha iyo ndirimbo nayo wenda ku bantu badukurikiye babasha kuba wagira ikintu banyurizamo kugira ngo unyoroshe nayo bayumve iyo nshyashya wasohoye uyu munsi washize Waiting Cali for this party, the shabba na discovery. Calling your phone, calling 4:30. Cali Deki, Cali Mercedes. Now you them match on my energy. Thief in my heart, you be felony. Take everything, take it easily. Now only you cause sell on me at all. All of my done do the things when nobody fit do. Now you be delegate to my defeat, mama be. Yo urumva ko ari indirimbo nziza cyane y'urukundo kandi n'indirimbo nayo I hope ko bizagenda neza nayo ikagoing viral ku buryo ibi indirimbo nziza cyane mu mujyi ndetse no hanze y'umujyi wa Kigali no hanze international no kuvuga ngo mu muziki ujya kuzamo atubwiye ko akundaga Kabaka Jay Polly rest in peace kuri we rest in peace kabisa undi muhanzi wawe warakunze wenda muri R&B ku buryo uvuga ati yunaje mwireferaho cyangwa se naje mukunda yaba ari uwe Gisa Kinganzo was the best ijwi vocal Gisa yari ni gisimbura niwe muntu wavugaga ati ngiye nanjye ngomba kuzaririmba nka Kinganzo was the best kabisa akora comeback kabisa hari hose Gisa Kinganzo yararenze no mu Rwanda n'ubu ngubu ndacyabivuga wenda apana ni mu buryo bw'ubucuruzi cyangwa ikigendeba umuntu uzi kuririmba ufite vocal afite impano ihagije nuko nyine nawe ubwo atazi gutrading ibintu byiwe gusa ararenze gusa ararenze nyine urumva ikintu gikibura no gushyira ibintu ku murongo gusa ariko gisa n'ubunini star for sure no kuvuga ngo umuhungu no kuvuga ngo vision ufite kuri ubu ngubu ubuhangayikishijwe n'iki nyine kuvuga ngo music wamaze kugeramo abantu bamaze kukumenya nk'umusani w'umuyange ikintu cyari kimangayikishije nyinjira no namikora ariko ubu ngubu maze iminsi ufite management rero anga ibintu ndakeka bitangiye kujya mu buryo kabisa gake ufite management iri kugufasha iri kugusupportinga mbese bimeze neza nta kibazo mfite management bari kumfasha gake uko babishoboye nanjye nyine kuko nyine atabari kuzamura umuntu nanjye yasanze mfite izina runaka urumva nago bimuvuna management yawe yabizwi cyangwa se iracyari nagizwi ni umujene wanje kabisa ni umujene wanje nyine nago arabishyira hanze kuko yarambwiye mu kanya ngo turajya kwa noteri dusinya amasezerano urumva no kuvuga ngo muri music nyarwanda bamwe mu basani waje usanga mu kibuga waje n'ubundi ufana cyangwa se muri umunsi ku wundi ninde muntu waba arimo na wara supportinga cyangwa shyira itafari cyangwa se ushimira nawe abahanzi bo mu Rwanda mwarabibagiwe nawe nta muntu uri supporting nta muhanzi sije nyine aba influencer b'inshuti zanjye nakomeze gushimira aba Osmarito The Real Gasana aba influencer kabisa nge nibo bari barimo barasupporting ariko abahanzi bafite ubwoba ugiye kubafata kunda nago bafite ubwoba bugati icyana batangiye kugutinya batangiye kubati icyana niki uko indirimbo nziza abahanzi bagatavuga ati icyana kiratwimura i Kigali nta wagupostinga kare
bahita bamukunda bahita bankunda kumurusha wapi ntabwo bikunda ubona ko star wacu nyine murabona ko rwose afite confidence z'uko nyine karibuze kuzafatwa muri uno mujyi kuko ni vuba ni ibintu murabona ko azi kuririmba arabishoboye kandi murabona ko afite vision nziza yo kuba nyine umwartiste ufite discipline yeah discipline first njye discipline ariko oya nanjye nabibonye tunahura bwa mbere urumva ukuntu ubona umujene ukabona nubwo ari umuraperi ukabona wenda yakuyeho ariko hari ukuntu ubona umujene ukabona aracyafite nyine uburere kandi afite na humanity nyine respect to my mother yeah uramushimira cyane niwe rwose ubona ko ni neza umusozi ubona undi iyo ndebye bitubona nyine impamvu yo gushimira abamere oya nibyo ubona umuntu urenze mera wari umuntu wa danje samutema abantu batajya babiha agaciro ariko buri umubyeyi w'umumama umumama barenze njye buriya mama ndanabubaha byatari cyane kuko ndi umupapa nabonaga uri muto burya ndi umupapa ndi umupapa ngewe ku bantu baranze utavuga ngo narihakanye ndi umupapa mfite umwana wanjye bita Charming I love her so much na mama wiwe ndamukunda mama Charming aho uri hose ndakubaha you the best mama na mama wanjye ndamwubaha ndanamukunda ariko much love kuri mama Charming na Charming wanjye I love you mu nzira yawe niyo turi kuganiraho inzira yawe tubwiye ukuntu watangiye ukuntu waje ufana Jay Polly ukunda Gisa cy'inganzo utubwiye nyine ukuntu we watangiye music na studio ya mbere wagiyemo ukuntu uri kugenda upushinga urabona ufitiye vision muri music nyarwanda rero vision mfite ntago iyo nyibwiye abantu babyumva kubera ko nyine ntago mvuga ngo nshaka guhindura ibintu byinshi ariko nyine ngewe mba numva mfite ibintu byinshi biri kurwana muri ngewe ntashobora ku expressinga mu gihe abanyarwanda biri so hard kugira bagutega amatwi fasha nk'iyi ndirimbo nasoye I will play for you ndaza kuyigucuranya nigera man indirimbo iri international man nyine nge nsohora pe nyango njya umfa gusohora indirimbo za buri kanya ahubwo indirimbo izane tuyisearchinge kuri YouTube tunayiplayingire abantu badukurikiye kuri Oxygen uko ari neza icyo kintu kirenze buriya twese nitugomba gushyiraho support kugira ngo n'abantu bakurikira Oxygen abantu baza muri Oxygen Saro bashe gusupportinga umuvandimwe nk'umuyanga artist uje kandi aje agize byinshi ashaka guhindura reka ingoma tuyumve rwose katuyumve tunaye amanota batagira ngo ibya bindi umuntu avyinka arajya akaza gufata abanyarwanda wenda tutaza no kuza kugomeza kwamamaza cyane ko umuhungu aje gukora ugasanga wenda biragize indirimbo niyi ngiyi oye Inyamata muri Soul Music yabakora indirimbo nziza byatari nabo much respect no kuvuga ngo noneho ikintu uje guhindura cyangwa se ikintu wifuza vision ya njyewe ndashaka nyine gukora ibintu biri international bikagera ahantu nyine mutari kubigeza kabisa urabona baracyari kubigeza inaha indirimbo ikagarukira ikibungo ntabwo ariho hantu ibigomba kuba international byibura muri East Africa byibura niyo mpamvu igihe wumvishe nakoresha Kinyarwanda cyane yego nacyo kiba kigomba kuzamo kugira bamenye ko ari u Rwanda ruri kubikora ariko nanone pana kugarukira mu Rwanda tu urakoze cyane kuza kuba umutumirwa kuri Oxygen TV kandi turishimye cyane n'abantu badukurikiye wenda muri comment uzabona ko Oxygen TV ifite abantu bayisupportinga uzabona abantu bazagutextinga comment uzazisoma ariko nanone ukeneye gutanga message ku rubyiruko message natanga ku rubyiruko rero urubyiruko rw'u Rwanda ikintu cya mbere wenda nababwira mu gutangira ibintu ubundi biratugora cyane mu gutangira ibintu twese nyine nk'aba young Gen Z hari ukuntu nyine bitugora mu gutangira bitewe aho duturuka aho turi society ariko ikintu nabwira umuntu wese uri gukurikira this TV mu buzima bwawe uzakora ibintu ukunze kabone niyo bitaguha ubutunzi ntago bizabura abakunzi bro nicyo kintu nabwira reka turangize ikiganiro ariko kuri Oxygen TV tugira iyo turi kumwe n'umutumirwa hari ikiganiro tugira cyitwa Oxygen Challenge ahantu tuganira n'umutumirwa wacu
kugira ngo abashe kutubwira biri feel free. Twari turi kuganira as star, nyine uri umuntu watwifataho, noneho tuba tugiye kuganira kugira ngo n'abantu badukurikiye bumve wa muntu IQ ye nyine ikitekereza. Nk'umwartiste mushyashya, nk'umwartiste uri kuza muri music nyarwanda ufite byinshi agomba guhindura, wabuze ikintu kitwa UPI? UPI UPI byonyine yumvisha icyo kintu wumva ari iki? UPI banumva ari yenda nk'ikigo banumva ari nk'ikigo wenda gishinzwe yenda se nk'ibyinjira n'ibisohoka. Murumva abajeri ko bagomba kumenya UPI ari iki? Wenda muri make UPI ni nimero iranga icyangombwa cy'ubutaka. Kugira ngo abantu badukurikiye, dushaka gukangurira abajeni kuba bagomba gutunga UPI mu mujyi wa Kigali. Vision irenze ya danje bisobanura iki? Nawe urabimenye, wenda ubutaha tuzaba ufite kuvuga ati burya kaka UPI kabisa ahubwo ngomba, kandi wasanga nyifite ahubwo nta nzi ukuntu bayita kuko ubutaka mba mbufite. Uratubeshyaho ngaho kuko ufite UPI. bibaho kutarorese, ahubwo uvuga ngo abajene bakanguriye gutunga UPI. Abajene bose aho wava ukagera niba udafite UPI warasigaye. Urumva nicyo kintu niyo Oxygen Challenge ni agachallenge kari kajemo, ariko nta n'ikintu gatwaye. Ni keza muzakora utundi twinshi no kugira ngo abantu bumve bajijuke. Urumva ni ikintu buri umujene umenya UPI none agomba kuvuga ati ariko nanjye natunga ubutaka gute kugira ngo nanjye mbe mfite UPI hano mu mujyi wa Kigali. Ikindi kintu cya kabiri ngiye kukubaza, iyo bavuze deposit money na saving money, ibyo bintu gishobora kubitandukanya? Deposit money nk'amafaranga, saving money ni amafaranga of course uba warabitse runaka kuri banke broke cyangwa iki. Deposit nyine mba numva ari kudepoza. None ikintu cya mbere kirenda ni ukuntu ntazi ijambo kudepoza mu Kinyarwanda, ariko mu Cyongereza nyine ndabitse ko deposit nyine. Kudepoza ni ukubika. Kubika. Ni nko kubika ariko uzongera ugakoraho. Nyine nk'amafaranga, deposit money ni ya mafaranga ubika of course, ariko ukajya uko uyakenera uyabona. Hanyuma saving money ni amafaranga wihide ukavuga ati nzayafata nko muri 2040, ukayasavinga for that something. No deposit money aba ari amafaranga anytime wakenera ariko wasavinze nayo, ariko ukayabona buri ko yakeneye. No kuvuga ngo atubwiye ko uri umupapa wubatse ufite umuntu. Oya ntago nubatse. Ntago wubatse, no kuvuga ngo ntago nubatse. Barabikurikiranye nawe. Urakobwa urankura inkumi wowe. Urumva ariko wari wavuze ngo ufite umupeti. Kuba ufite umupeti ntago bivuze ko wubatse. Ndinasinga ahubwo. Ndinasinga. Basi reka nkubaza ako kantu, urukundo rufata nk'iki kuri ubu ngubu? Urukundo nababeshye ntago ngenzi ukuntu urukundo abantu barufata muri no minsi, gusa ngewe urwo ngirira abantu dufata nk'urwanyarwo. Nge nkunda abantu, niyo ngukunze mba ngukunze, ariko urwo abantu bari kugaragaza muri no minsi ni scam. Ngewe urukundo mpa agaciro n'urwo mba mfitiye umuntu, ariko ntago ngewe akenshi. Noneho urwo uri kubona muri no minsi uri kubona ari scam? Ntarwo urukundo ruhari ni amafaranga ahari, gusa niyo ari guca ibintu mukagira ngo ni urukundo. Umusore gutireta ni amafaranga. Amafaranga ari guca ibintu bakagira ngo ni urukundo. Abajene basaze. Uri gukubita umbebi 10,000 ahubwo ati I love you, ugahita uvuga ngo ni urukundo. Ni amafaranga yawe ururebe kakubwira ngo I love you. Ntabwo bikunda. Ngewe urukundo mani mbona n'urwo mp'abantu n'urwo mba mfite, ni narwo mpa agaciro. Nanjye mba nzi ukuntu ndi kurutanga, ni nanjye nzi umuntu mugomba kuruha. Ariko ngewe ntago nespecting urukundo ku muntu wari we wese. Urukundo nespecting ari wari ugomba kuva kwa mere, abandi simbizi niba bankunda, niba ari na scam simbizi. Ariko nyine nawe biri kugucanga, uri kujyona ukabona urukundo byakora ibiceri kabisa. Urukundo ngewe narabikonfirmye mbere, barabivugaga simbyumva, narabikonfirmye. Urukundo ni ibiceri, budafite inote ntarwo. Ubwo uri kuvuga ngo abakobwa badafite amafaranga bareke gukunda, n'abasore badafite amafaranga bareke gukunda. Ariko hari abakiri abanyabo da, hari abakiri abanyabo
ariko urukundo nyine rugomba no kuzamo ibiceri kugira ruryohe mwana. Yes. Urakoze cyane. Urakoze. Kandi utatuzongera tugutumire. Fasha. Urakoze cyane, itanga message ku rubyiruko kugira ngo turangize. Urubyiruko nabakubitireho n'akantu narushishikariza itabi ryisha abana, mureke itabi, put down the cigarettes. Ikindi nababwira urubyiruko nyine man, mu having a budget and focus on your grind, nyine mu having a future, because nyine this world is lining out of verses. So ikindi niba wara dropinze usubire mu ishuri, nicyo kintu nabwira urubyiruko. aba papa aba mama badukurikiye, message waba aba papa n'aba mama mukunda abana banyu, mubahe inzira nziza, cyane cyane aba mama. Njyewe nkunda aba mama kubera ko narezwe n'umumama umwe. Of course aba mama ho muri mwese muri abagaciro kabisa. N'aba papa mukunda abana banyu, kuko ntabwo nzi ukuntu bimera, ariko namwe ubwo muri abagaciro kabisa. Ariko hari akandi kantu ngiye kurangiza nsoza, hari ukuntu numvishe ko ufite umupeti ariko umuntu mufasha mukaba mutari kumwe. Message abasingo mada turangize. Iyo message nanone kamabwire. Mbera message abasingo mada. Abasingo mada ikintu cya mbere navuga nukuri kw'Imana ndakimentinze bura ninjye no kukivuga. Aba baby abakobwa cyangwa abakobwa muri rusange mwafashe umwanzuro mukabyarira mu rugo. Numukumve ko ari ikosa mwakoze. Wenda ikosa mwakoze ryari ryo ryabaye, ariko kuba mwarafase izo nshingano mukavuga ati reka ndera umupeti wanjye, man, mu deservinze ibintu byinshi man. You deserve more than to be called a mother man. Nyine murarenze bro, murarenze. Ndabubaha abantu abasingo mother, umusingo mother. Uko warabyaye kose ugasubira ku ishuri, uko warabyaye kose ugasubira mu two wakoraga, ko warafashe iyo decision ukavuga ati let me have a baby man. You respect. May all good things find a way to your heart kabisa, especially Mama Charming, Mama Queen. Yeah, I respect ciao you. Nakagaruka kuri Oxygen TV. Ciao. Yeah.